cyangwa muri Tanzania cyangwa mu Burundi badakingiye, nta kintu bazaba. Ntacyo byaba bimaze. Nta na gito. Ubu nubona natwe nubwo Nta dukingiwe n'igito. n'inaha ubundi batabigira ibyabo, ejo bakatwinjira kizaza kiza. Ari nayo mpamvu hano mu Rwanda ubona umuturage utarimo kubishaka wese agomba guhabwa akato mu buryo butagaragara, ariko n'ubu buranagaragara. Reka n'ubundi mu buryo buranagaragara. Bize kuvuga ko kwikingiza atari itegeko, ariko icyo mugomba kumenya ni kimwe: nawe bitaba itegeko, ariko ubu ubuzima ntibukinishwa. Ushobora kuvuga ngo si itegeko, ariko nawe ntufite liberté yo kwanduza undi. Ntayo. Bivuze ngo wowe niba bavuga ngo si itegeko, manza wumve impamvu bavuga ko atari itegeko. Itegeko si ukugira ngo baguhutaze, ahubwo itegeko ni ukugira ngo ku buzima bwawe, kugira ngo ubahe ubuzima bwawe, wubahe n'ubw'abandi. Cyane. Kuko baguhutaje batakubwiye ingaruka z'ibyo baguhutarije, ntabwo babimenya. Ntabyo ushobora kumenya. Wapi. Icyo kintu rero ni ntibacyiteho, bagihe umwanya ukomeye. Gusa ndimo ndabona bigenda bishoboka, kuko nibyo twaganiraga n'ubundi twigeze kugarukaho. Buriya ubwo abaturage batangiye kugira, ukabona umukecuru avuye harya epfo mu rwa Kibirizi nayo hose n'ahandi, akavuga ati: "Reka ngende, reka ngende basha, reka ngende, sinabivamo, ngiye kuzajya." Umukecuru ugiye he? Atungiye kwikingiza kare kose se. Haburaga iki? Haburaga iki? Ati: "Mwana wa." Ati: "Sinabyumvaga neza." Ati: "Sinabyumvaga neza, ariko ndimo ndabyumva." Ndabyumvishijwe n'iki noneho se? Mama mukuru ati: "Buriya ubu ndi umuntu ukunda kugira ingendo zijya i Kigali no mu isoko, yewe nkajya no gusura umwana wanjye i Bwanacyambwe, none muzajyayo nte?" Nzajyayo nte ko iyo nuriye imodoka bambaza byinshi? No, iyo nuriye imodoka ko bambaza ngo message, hano bamwe ngo message, ntumva ibyo yaba ngo message. Ibyo ati ngenda, ati message, ati nazinze imyenda asubirayo. Cyane rwose. Yari yambaye tera igitera, ati: "Nasubiyeyo rwose." Urumva? Ariko twaba bati ngiyeyo, ndagenda, bararuntera ku kibi n'ikiza. Oya, abantu ntibabigira ibyabo. Cyane rwose. Bareke gukomeza gukinisha ubuzima, kuko ubuzima ntibukinishwa. Ntabwo bukinisha. No ikibazo rero ni uko ubukinisha ubwawe, ugashaka no gukinisha ubw'abandi. Ntabwo ari byo rwose. Ntabwo ari itegeko kwikingiza, ariko nanone hari serivisi nyinshi cyane utazaba wemerewe igihe utazikingiza. Ibyo waba wemera byose, ntabwo wemerewe kujya mu modoka, icyo ni icya mbere. Ntiwemerewe kujya gusimba, ntiwemerewe kujya mu isoko, yewe n'iwawe hari igihe bazaguha akato abikingije. Bajye bakubona birukanke mu cyumba. Ibintu ntibabigira ibyabo. Ntibabigira ibyabo, birangiye. Bareke imikino. Rwose turebe ko Imikino yararangiye. twakira. Ntawe ukina mu buzima. Mbere twabanje gukina, twabanza gukina nabyo ngo urukingo ngo iki, ariko se ingamba zose wakiha ubwawe zidashingiye ku buzima, ibintu ni zeru. Cyane. Naho kuri ba bantu twavugaga, ba bashiki bacu na basaza bacu bari mu karuhuko, mbona kitanababereye cyiza, kubera ko ni mu bihe bibi bya COVID, kuko iyi myaka 2 ishize, nduzi ko ari 2, hari abavuga ko ari 1.5, abandi bakavuga ko ari umwe. Bavuga ko ari 2. Biterwa n'ahantu ubu igihe byahagereye. Ariko iyo tugiye kureba, tureba twebwe igihe byahagereye. Urumva buriya rwose bashiki bacu, basaza bacu, nongere mbabwire, iki cyorezo, ibi babeshya ngo ntabwo, ngo reka reka, ngo nta muntu muto ucyandura, sinzi niba mukibitekereza gutyo, urumva? Yabaye atagira amaraso. Kuko Yabaye atagira amaraso. Ubaye utagira amaraso, ugira ugira nk'igiti cyumye, nicyo cyakutanga. Nk'igiti cyumye. Kwandura. Urumva, cyangwa ufite nk'ay'ingamiya, nayo kandi yakwanduza. Nawe yakwandura. None Iyi icyorezo cyane. ntibajya bavuga ko cyavuye muri buriya bucurama?